Bahaye ikaze. Ubundi mu mateka y'isi umuntu n'undi wundi, umuntu ejo arakuguriza, ejo ukamwambura, wizera umuntu ejo akagutaba mu nama, ibyo turabizi, nta n'umwe utabizi ku isi. Ariko siko twese duteye, kuko hari abateye ukwabo, hari n'abateye ukwabo, hari abateye nabi ndetse hari n'abateye neza. Ese umuntu uteye neza duties ze cyangwa se inshingano ze ni izihe? Bahaye ikaze, njye ni Nsengiyumva Jean. Ubundi umuntu, duties z'umuntu ni ku giti cye, ni mu mutwe we, kwitekerezaho akamenya ngo ndakora iki, icyo ni cyo kintu cya mbere. Mu by'ukuri umuntu niwe ugomba kwimenya ukwe, akamenya n'icyo akeneye. Niba akeneye gusenga arajya ku rusengero asenga Imana ye, asenga ukwe. Ni nayo mpamvu amadini atandukanye, buri muntu yumva he. Hari uwumva muri Catholique, hari uyumva muri ADEPR, hari n'uwumva muri PEFA. Ibyo turabizi.